Arakoze Shehe Rubingisa Suleiman, reka dukomeze n'andi makuru twabateguriye. Aho kuri uyu wa kane mu Rwanda hatangijwe urubuga rw'ubucuruzi kuri murandasi, aho rugiye kujya rufasha kumenyekanisha ibikorerwa mu Rwanda. Umunyamabanga wa Leta uhoraho muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda akaba yatangaje ko uyu hari umwanya mwiza ushyiriweho abikorera ndetse n'inyungu kuri bo. Remi Kabo Nziza. Ni kuri uyu wa kane nibwo iposita y'u Rwanda yamuritse urubuga rw'ubucuruzi Rwanda Mart rugiye kuzajya rufasha bamwe mu bacuruzi bafite ibicuruzwa byabo kumimenyekanisha ku isoko mpuzamahanga ndetse no guteza imbere ibikorerwa mu Rwanda. Umuyobozi mukuru ofisi y'igihugu Kayitare Serese asobanura iby'uru rubuga ndetse akagaruka no kucyatumye barushinga. Uyu muyoboro rero w'ikoranabuhanga cyangwa ubucuruzi bushingiye ku ikoranabuhanga uzabafasha kugira ngo bagure amasoko yabo, kuko bazaba bashobora gucuruza ku isi yose, kuko iyi Rwanda Mart izajya isomwa n'abantu benshi hafi ku isi yose. Ubwo rero iyo ufiteho icyo ugurisha kiri kuri uwo muyoboro cyangwa kuri iryo duka, buriya ziriya za e-commerce platforms ni nk'isoko ririmo amaduka menshi. Amaduka ni ba bandi abacuruzi bashyiraho ibintu byabo, soka wajya kugura nyine mu iduka iri n'iri bitewe n'icyo umuntu agurisha. Kubera ko uyu muyoboro rero cyangwa uburyo buzaba ari ubw'igihugu cyose, ntabwo nubwo ubungubu tuvuga ko ari uburyo bwashyizweho n'iposita, ariko ni uburyo bwatekerejwe n'igihugu hashize iminsi byari byaratekerejweho mbere y'uyu mwaka kugera mu kwezi kwa kabiri. Byari proje, iyo proje yakorwaga cyangwa yakurikiranwaga n'ikigo bita jazedi cy'Abadage, hanyuma kuva mu kwezi kwa kabiri Leta yafashe icyemezo yuko bigomba gukurikiranwa n'iposita. Iposita ikomeza kubiteza imbere ku buryo twiteze ko uwo muyoboro n'ubwo buryo bwo guhaha ushingiye cyangwa ukoresheje ikoranabuhanga bizagera ku rwego runini rwo hejuru, ku buryo tuzaba dushobora no gukorana na ya miyoboro yindi muzi cyane nka Alibaba na Amazon. Twebwe rero icyo tuzakora ni ukubafasha, nk'ubu bariho cyane ni abacuruza ibintu bya made in Rwanda, amashati meza, amasandari, bya bindi byose. Ariko nk'uko mwabyumvise mu batanze ubuhamya, harimo n'abandi batangiye serivisi zitandukanye. Tubafasha rero kubyambika neza, mu kubifotora tukabigaragaza neza, tukabishyira kuri urwo rubuga, noneho abantu bakajya babibona bagatangira gukora komande. Aho rero nyine bitanye n'ibyo twajya dukora ubundi, si ukuvuga ko ibyo twakoraga tugiye kubireka, ahubwo ni serivisi nshya dutangije, tugiye gutangira, tuyimazemo ubungubu amezi atatu. Tugiye gushyiramo ingufu kugira ngo ikure, kuko nta nubwo ari iposita gusa, ni ukuvuga ngo ni igihugu cyose, kubera ko nta yindi platforme nk'iyi izabaho mu gihugu. Hariho abikorera ku giti cyabo bafite nabo udusoko twabo dukoresha ikoranabuhanga, ariko ni isoko rinini ry'igihugu cyose. Niho ushaka kureba iby'u Rwanda wese azabarebera, yaba uwo mu Rwanda cyangwa uwo mu mahanga. Umunyamabanga wa Leta wo muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda Rishari niwe nshuti nawe akomeza asobanura umusaruro biteze kuri uru rubuga ndetse n'amahirwe azagera ku bacuruzi bazaba bafite ibicuruzwa byabo biri kuri uru rubuga. Bakoze cyane. Uru rubuga nk'uko twabisobanuye ntabwo ari urubuga tuvuga ngo ni urubuga rw'ubucuruzi gusa, ariko ni na centre ifasha abantu bashaka gucuruza bakoresheje ikoranabuhanga. Ni nayo mpamvu twabihaye uburemere, nk'uko mubibona dukoranye n'abafatanyabikorwa bahari ndetse na Minisiteri y'Ikoranabuhanga RDB ndetse tubifashijwemo na jizedi. So ni urubuga rw'ubucuruzi dukoresheje murandasi, ariko nanone hari icyo nakwita ubufasha bukorwa muri centre ya e-commerce buzahabwa abashaka gucuruza bakoresheje imbuga cyangwa se n'abaguzi bashaka kugira ngo bamenye uko internet trading ikora. So Rwanda Mart ni ihurizo ryo kuvuga ngo ni gute twakongera ubushobozi, ni gute twacuruza dukoresheje amahirwe ari kuri murandasi. Ni nayo mpamvu twumva uru rubuga kuruhuza na serivisi z'iposita byari inyongeragaciro ku baguzi n'abagurisha, ariko noneho
ni ninyongera kuko iposti zagira uruhare mu guhugura no gufasha abacuruzi dukoranye n'izindi nzego ziri muri ecosystem ya e-commerce. So ibicuruzwa wabuguze hano ushaka kubyohereza mu Burayi, iposti zabigufasha. Wabigura kuri Made in Rwanda, uriya Made in Rwanda products nyinshi ziri kuri Rwandamart. Uzakora komande yifuza ko byamugerezwa i Burayi, yaba ifu ya kinazi, yaba imboga cyangwa indabyo, akoresheje Rwandamart, iposta izahitizamo muri ya serivisi zayo n'ubundi zo kwambutsa ibicuruzwa bijyana muri ibihugu zikoresha n'ubundi serivisi zari zihari. Harimo urugendo, ntabwo byose byarangiye ko bihita bitangira gukora, ariko harimo urugendo rugaragara ko guhuza ikoranabuhanga na serivisi z'iposta bishobora kongera kwihutisha ubucuruzi, ari nacyo twebwe twishifuza nk'abantu bari muri politiki y'ubucuruzi, ikiguzi ko kigerayo neza kikagerayo ku gihe, ndetse hakabamo no kugabanya igiciro kirimo hagati aho ngaho mu nzira zo kugira ngo icyo kiguzi kigere ku muguzi uburyo bworoshye kandi uburyo bwiza. Ni mu gihe kuri ubu abacuruzi basaga 600 bamaze kuba bakiyandikisha kuri uru rubuga kugira ngo ibicuruzwa byabo bishobore kuzajya bihasangwa. Remi Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali.